Cristo. Africa, Asia, Uraya, Oceania, America, Trakitika, Ubirwa, Nomunyanja, Niwe Mami, Niwe Mami, Niwe Mami, Niwe Mami. Niwe mana ikichisa wanyajava, kwenda wanyajava. Tanu mchumura furika, jendu imare mungishima, kira wanu bose barimo. Sanchisa koya uchichiche uchicheka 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 yanu mucho umulichi na furika abo na furika. Yes, ashimwe, yes, ahimbazwe cyane. Mwana w'Imana nzima, Yesu Kristo ku ngoma, Yesu Kristo araganje. Yesu Kristo ni umwami w'abami. Yesu Kristo w'i Nazareti, umwana w'Imana nzima, wabambwe ku musaraba i Gorogota, agapfa, akazuka nyuma y'iminsi itatu, azukanye iminyago, azukanye ubugingo bwacu twese abazamwizera, abamwizeye batwebwe n'abazamwizera bose n'abarimo kumwizera, buri wese umwizeye, buri wese umwizeye, ayi, buri wese umwizeye arabukukana. Cyubahiro ni iteka ryose. Ni tariki ya kabiri ukwezi n'ukwa 11 umwaka ni 2023. Nongeye kubasuhuza cyane kandi noneho ibintu byanahindutse. Ya gahunda ntabwo zikimeze nk'izisanzwe. Oh, dufite ibishya. Iri ni itangazo ritumira buri wese kandi aba turi kumwe kuri ishene batumire nabandi ubyumva bwire nabandi ko ejo dufite ikiganiro kidasanzwe. Ejo dufite ubuhamya bw'umwe mu banyepolitiki Imana yagiriye neza. Muzumva ibitamenyerewe aho umunyapolitiki atubwira ubuhamya bwe. Rero azatuganirira ku byo yanyuzemo mu mirimo ya leta yakoze no mu bikorwa bya politike binyuranye. Bene data bakundwa, nyamara igihe cyakuwe mu bihe, nyamuneka dore mwarabwiwe, murabwirwa, ariko abwirwa abenshi, hanyuma abayumva bakayumvira nibo beneyo. Ni Imana twakurikiye, haleluya. Imana twakurikira iratangaje, niyo ituma tugira ubuhamya, haleluya. Kandi ubuhamya buba bufite ibihamya mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Rero ikiganiro ejo kizahanyura live itariki ya gatatu, ejo kwa gatanu niho kizahanyura, saa tatu z'ijoro i Burayi, muziko twigiye imbere, ubwo mu Rwanda twasubiye inyuma, nako mu Rwanda no mu Burundi ubwo hazaba ari saa yine
mu Rwanda mu Burundi na Congo hazaba ari saa yine z'ijoro hanyuma mu Bwongereza hazaba hari saa mbiri ya Burayi ni saa tatu z'ijoro hanyuma Canada na Amerika mufite uko mubigenza kugira ngo mwongereho atandatu cyangwa mukureho atandatu cyangwa sinzi uko handi narindwi handi ya mufite uko mubigenza mutangire mwitegure rero dore mbibabwiye hakiri kare bibabwiye umunsi imbere kugira ngo mutazacikanwe ndabinginze reka noneho mbinginge pe kugira ngo mwumve ubuhamya kandi ubuhamya bufite ibihamya bufasha abantu kuko n'ubuzima bw'umuntu haleluya reka mbabwire igihe Filipo yaganiraga na Natanaeli Filipo yaganiriye na Natanaeli bagirana ikiganiro Filipo afite amashyushyu arimo kumubwira ati muzee w'amanyamategeko ati uwo abahanuzi bahanuye uwo twese tuzi muri biriya bitabo by'abahanuzi ntiwari ubizi ndati ati ni Yesu w'i Nazareti Natanaeli ngo habaye iki ati nyamara ati si i Nazareti buriya hari ikintu cyahaturuka cy'umwuka ra kikomeye cyane ya ati nyamara ngwino urebe nta kindi Filipo yari afite by'ibisobanuro ari igihe bikunanirukananirwa ibisobanuro ukabwira umuntu uti ngwino wumve nanjye ndababwiye ngo muze mwumve Imana twizeye se umwami wacu Yesu Kristo Imana rurema Imana isa nibyangiritse ikarema ibishya kazura we nibyapfuye niyo ishobora gutanga ubuhamya nkubwo muzumvejo Yesu rero aduhane umugisha haleluya wenda twakwifashisha iyi mirongo ijambo ry'Imana riri muri Luka na nejo nibyo tuzakomerezaho riri muri Luka 24 guhera ku murongo wa 45 na magambo Yesu yavuze asezera abigishwa be ngo maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe ati niko byanditswe kuri Kristo ko Kristo akuriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye kumwakumvise bahereye kuri Yerusalemu n'ukubera guhera ku Banyarwanda nawe urabyumva nimwe bagabo bibyo wumvise ni wowe mugabo w'ibyo kandi dore ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru izo mbaraga nazo turahita tureba igihe bazambikiwe hanyuma Mariko na Matayo nawe yabyanditseho kuri 24:14 mwese murawuzi Matayo 24:14 ibyo bita Great Commission ya aho buri mukristo wese agomba guhanga amaso ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Kristo this ubwami bwa Kristo bugiye kuza kwicara mu biyaga bigari ha haleluya aiwe mukabera mbabarira no gutandukira iritangazo ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose umvise ko ubutumwa bwiza buhindura butanga ubuhamya bugomba guhamirizwa amahanga buzigishwa mu isi yose ngo ubuhamya umvise ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose ngo nibwe imperuka izahera ko ize Haleluya. Rero uwo munye politike uwo mwene data ejo saa tatu z'ijoro burayi saa mbiri mu Bwongereza muri East Africa agomba kuba hari ari imbere ya saa tatu ya buri wese abibare ariko mu Rwanda Burundi Congo bizaba ari saa yine ya tuzamukurikira live ya kuri ko namwe murabyumva ko ibintu byongeje iyindi vitesse Yesu rero aduhana umugisha nsoza ndagira ngo imbaraga mumenye aho twazisezeranijwe aho twazikuye haleluya ni umurage
numurage byakozwe n'umwarimu munani amagambo Yesu yabwiye abigishwa be aye nayo tugenderaho cyane ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo nanone abagabo baragarutse atari kuvanga ipantaro ni kote no abagabo ni abahamya twese turi abagabo bo guhamya kandi muzaba abagabo bo kumpamya guhamya Kristo Yesu I Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria ngo kuvuga Rwanda Burundi Kongo no kugera ku mpera y'isi Ayo ni amagambo ya nyuma Yesu yabwiye abigishwa be nuko bategereza imbaraga nuko imbaraga barazibona nuko zibahesha kugira kuvuga guhamya ibyizo mbaraga guhamya umuntu udahamiriza Yesu Kristo ntabwo amuzi disyo ni ikibazo nokuri ariko Afrika turayogogoza tu n'Uburayi na Amerika na Aziya na Oseania na nibirwa n'inyanja kidahumeka kikiremwa muntu gifite umwuka Imana yagishyizemo uye wumvise umuntu wese agomba kumva akumva kabyanga kubwo hanyuma akazisangira umugome bakagomana cyangwa se akumva kumvira agasanga utanga ubugingo ariwe nzira ariwe kuri Yesu Kristo w'i Nazareti umwami n'umucunguzi wacu Na hejo saa tatu z'ijoro Burayi mu Bwongereza hazaba ari saa mbiri mu Burundi no mu Rwanda na Congo bizaba ari saa yine East Africa niba hiyongereho amasaha abiri niba ari atatu ntabwo mbyibuka neza hanyuma Canada na Amerika buriya hari aho bongeraho atandatu cyangwa arindwi mwirwaneho mbibabwiye hakiri kare kugira ngo mutazava ngo mwayimenye ngo mutinze dore mbere y'umunsi muze mwumva ubuhamya bwo munyepolitiki mutazavuga ngo bya bindi Yesu yavuze ati bahamya ni benshi bagomba kubashinja ntago abanyepolitiki rero noneho bazavuga ngo sinzi ukuntu ngo babaye kuko ntago bakizwa ngo gukizwa ngo n'iby'abaswa ngo ni ba smart hey Yesu mana w'Imana yari mu ijuru amwe na nawe yaciye bugufi Yesu maza ubone tugiye Sorry, go to Musa,
bene data reka dusoze haleluya urareba ya yari tangazo none ya birimo byongeza gafitese yesa duhana umugisha na hejo haleluya turi kumwe hanyuma abasenga kuko hari cyo ntayumvuze turi mu masengesho kuvejo amasengesho dafite igihe azarangirira ntabwo twahawe igihe azarangirira rero no kuri birumvikana kuvejo aho amasengesho yatangiriye abonabwiye abayatangiye ejo hari abandi twahe tuyamazemo iminsi irenga 10 yego noneho ntabwo tuzi n'igihe azarangirira haleluya kuko hari icyo agomba kubyara mu izina rya Yesu Yesu aduhana umugisha amahoro ye agwire muri mwe agwiriye kuko niyo aturinda depression Yesu ari ku ngoma kandi byararangiye nta byararangiye ahubwo mwese mwishyaka rya Kristo ku ngoma